Gahambira amaguru ku giti. Ubwo se urantuka ushingiye ku ki? Ugomba guhaha. Ako madamu, mbanza nawe ugira agasuzuguro. Agasuzuguro k'iki? Uratinyuka ukavuga ngo nambare ijipo? None ko utari umugabo, uri igiki? Wumva nkubwire, atanze kugira ngo nyirukane hano, nahaguma ukagenda. Nese umugabo ntahaha agahahira urugo? Nawe uzaruhahira, icyo gihe uzitwa umugabo. Nese nzanda umugabo nza nambaye ipantaro? Tuzaba turi abagabo babiri mu rugo. Ukambara ijipo, nambara ipantaro, njye mu kazi. Noneho ndarutwitse, noneho ndagira nte? Ako wa mugabo we, si wowe ubitera ubundi? Waranyoroheye nanga kukorohera. Run. Ugende ntugaruke hano, ugende ntugaruke hano. Reka nzane icyatsi njya ubundi se si imyumbati n'ibishyimbo wampahiraga? Agutegeje nakubuze. Ngende igisambo. Rwose ni igisambo. Njye ntabwo ndi igisambo. N'umugore yarananiye, wagira ngo ntiyumva, nta gukubura, nta masuku. Madamu, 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 kuja nkababwira bite byawe? Niko ndashaka kukwirukana ubundi. Kubera iki se kandi? Gute uba mwiza, njye nkaba mubi, kandi ari njyewe uhawe? Urabura gushima Imana ko yaguhaye umugore mwiza witonda, wowe ukaba uri mubi, none uravuga. Bavuga idahega hambirwa, nk'ubwo nkawe rero ngo uravuze. Gahambira amaguru ku giti. Ubwo se urantuka ushingiye ku ki? Ariko abagabo nk'aba ndabarambiwe. Mana we, mugore nk'uyu ngubu, ubu naragutoraguye cyangwa naragushaka? Rererere, aho wankwese ntuhazi. Njyewe uyu munsi singushaka hano. Ibintu wigize ndabirambiwe. Ntuteka, ntukubura, ibintu byose nta kintu ukora. Ntago ngushaka hano, nshaka kuva hano. Gira vuba vuba. Yewe, ngo sinteka, ngo sinkubura, ngo singira gute? Wowe uba wakoze iki nk'umugabo? Nkwiyame, nkwiyame. Umva, hariya ukuntu kaba kijya ko ubwo wifashe ukigira gutya, uba wumva nta soni ufite mu rugo rwanjye twafatanyije kubaka? Twarafatanyije. Mba twarafatanyije, noneho ndaje mbirebe. Iyo ntakubakira ntiwari kunshaka, wabuze iki? Umva, njye ntabwo nagushatse ko wanyubakiye, ngira no mu rugo Wabuze ugende. ubushobozi. Ariko se madamu, igihe uba wabyukiye kuko utantunganyiriza ishati, ubwo wowe wumva nta kibazo ufite koko? Ahubwo se uragira udasize amafaranga yo guhaha? Amafaranga yo guhaha se yi? Ubu se uraza urajya iki? Nawe uhaha ute? Ugomba gusiga amafaranga yo guhaha kuko Ariko nsiga amafaranga yo guhaha y'iki? Mbese Kari cyo kubaza. naragushatse cyangwa warashatse? Sha, ibyo ni ibyo twese twarashakanye. Nyine wowe ugomba guhaha ukuzuza inshingano zawe, nanjye Izo nkuzuze nshingano uri izanjye. kumbwira njye sinzumva. Tekereza nko kugira ngo umbwire ngo uranyirukanye, ngo ntukinshaka, ngo nta kintu nkora. Wumva nkubwire, atanze kugira ngo nyirukane hano, nahaguma ukagenda. Ngo wahaguma nkagenda? Cyane ahubwo. Inzu yarubatswe nande se? Nanjye. Hari usiko abagore mwibonye. Ahubwo wabonye ubushobozi bwo kubaka inzu, ubura gushaka umugore ukunda, kuki unyanga? Impamvu nkwanga ni uko ukora ibintu ntashaka muri uru rugo. Ahubwo ndakwirukana nyisigare. Ubu se ugomba kuzuza inshingano zawe cyane, ahubwo ugize vuba, kuko njye mba nakoze izanjye, nakoropye, nakubuye, nafuze, ibintu byose nabitunganyije. Iyo umbwira ngo rero ngo wavunitse maye, ngo wakorobye, ngo watetse, ngo wagize iki, rero ibyo ngibyo nibyo ntashaka iwanjye. Iwanyu Nyine bariya. ugomba gukora inshingano zawe nk'umugabo, ugahaha nk'umugabo. Izo nshingano rero nizo ntashaka iwanjye. Wowe tega nkuhe inshingano. Ako se wa mugore we, rwose ni ukuri unyihanganire, ni akantu kaba kazamutse ndebye ibintu uba utakoze rwose. Aho kunyirukana rwose, urabizi nta handi hantu najya rwose. Ako wa mugabo we, si wowe ubitera ubundi? Waranyoroheye nanga kukorohera, nditonda, ncisha make, ariko ukangukananira. Kuva ubu ngubu rero ugiye kujya ujya ku kazi, nanjye nsigare mu rugo, nindangiza ndera abana nanakorope. Nta mpamvu, umugabo azaba ari inde? Umugabo ni njye. Mbese umugabo ntahaha agahahira urugo? Nawe uzaruhahira, icyo gihe uzitwa umugabo. Mbese nzanda umugabo nza nambaye ipantaro? Tuzaba turi abagabo babiri mu rugo. Ukambara ijipo, nambara ipantaro, njye mu kazi. Tuganire n'abana batatwumva turi guserera, cyangwa abaturage bikaba ikibazo rwose. Ubundi se uba wigira ibiki? Ngaha tugenda. Ngakuramo iyo jipo nanjye nyambare. Ndaje nyiguhe, uzi se ko ntari sérieux? Ugomba guhaha. Madamu, mbanza nawe ugira agasuzuguro. Agasuzuguro k'iki? Uratinyuka ukavuga ngo nambare ijipo? None ko utari umugabo, uri igiki? Ndi umugabo ahubwo. Umugabo udahaha. Hari akantu ngiye nshaka kukubwira. Kuva ubu ngubu. Wangaburiraga ubugari, ubu ngubu ngiye kujya ndya ipirawu gusa irimo inyama nyinshi. Ipirawu wambaye ijipo, kuba ugiye kuba umugore, njye nkaba umugabo. Nawe yemeze nyine uba umugabo. Nyine ngiye kuba umugabo nguhaye, kuko we birakunaniye. Nimba nanjye nazanaga iz'ibinure, weho uzazana izimeze zite none? Nzazana ibihagije, kuko njye nzita ku rugo rwanjye. Ese ubundi madamu, njyewe aho kugira nirirwe mparira nawe, reka nze nigire ku musigiti, ubundi njye gusari, ubundi nsange watetse ipirawu irimo inyama nyinshi. Ibyo wahashye se? Ariko wowe bihaye, ntiwemeje kuba umugabo se? Mbese ugiye wambaye ijipo, ko ugiye wambaye ipantaro? Yewe, nta bindi bintu. Ntugaruke hano kuko Njyewe ntabwo ubundi wahashye. ikintu kimbabaza ni kimwe. Ntugaruke hano. Ikintu kimbabaza ni kimwe. Nuko nkubwiye. Kuba naraguhaye amavuta meza ukisiga, ukaba ubaje kuba inzobe, njyewe nkayabura, none nkaba nsegikara. Ibyo bintu birambabaza. Ni ibiryo se usize? Nigire ku musigiti. Ntugaruke hano, niko nkubwiye. Ugende, ntugaruke hano, ugende, ntugaruke hano. Reka nze nicatinge. Ubundi se si imyumbati n'ibishyimbo wampahiraga? Nta kibazo mfite, reka nicatinge. Si imyumbati n'ibishyimbo wampaga? Apfa, abagabo b'iki gihe bose niko bateye. Yasikigali nyowe gusa turahangana ugarutse, ubundi se urararayo. Reka nze nkwereke nanjye ibyo nikorera aha hantu. Alo, umva, ngwino yagiye. Okay, ntaribi, ngwino. None se ntabwo uhazi? Oya, njye ntabwo mpazi. Okay, kanze duhure. Okay, tebuka duhure. Jesus is Lord. Banguka, ndahari nanjye ndikuzi. Ndayibagiwe kuko si uwo mugabo wanjye arayibuka yinzanye telefone yanjye, ntabwo nayisiga. Nsubire mu rugo nyirebe. Run. Ko nibagiwe telefone, nimba nayisize mu nzu, nimba nayisize hehe? Kuko si uwo mugabo wanjye warimo, nze ndebe. Meze neza, nagutegeje nakubuze, nari nkutegeje nkubuze pe. Rwose nanjye nari ngutegereje. Ahubwo se wa mugabo wawe ari? Kagiye kakagabo kanjye Nanjye kakisilamu. Nanjye noneho umugore wanjye yagiye, ahubwo twigendere. Twigendere, nanjye yagiye namubuze. Shawe, uri cyiza we. Urimo satanisha. Njye umugore wanjye mwana. Oya, cya kigabo cyanjye ntigihaha, kigenda kidahashye, nta kintu na kimwe kimariye. Njye nta kintu uzambura, nawe uzi ukuntu umukunda. Nawe ndagukunda. Uzi uriya mugabo wanjye w'umwisilamu, umva, ndamwanga nkamwanga kuko antesha umutwe, ntahaha. Aho byihoreye. Nta kintu na kimwe akora. Genda, gukunda byahatara, ahubwo twigendere, nanjye nkwemera. Rwose uzi ukuntu nkwemera byane. Genda, kwemera byahatara. Ahubwo igisubizo kiri, yongera uriya mugore ndaza kumwica, ubundi twitunganye. Nanjye Dore twageze iwanjye. Ndabona utuye ahantu heza. Heza. Sinzibamo wenyine. Mbana n'umugore ko yagiye guhaha, ntawe uhari. Ubu ntabwo nsangamo. Rwose ntawe uhari, wowe ntugire ikibazo, ibintu byose hano urisanga. Se niba wagusanga atari iwanjye kandi ntabwo yavuga. Karibu iwanjye rero rwose. Wa mugabo, uyu mugore umukuye he? Mfashe igisambo, rwose ni igisambo, mfashe igisambo wowe. Njye ni igisambo? Rwose ni igisambo mata. Njye ntabwo ndi igisambo. Uyu ni wa mugore. Ushobora kuba umbeshya. Njye turakundana. Rwose ni igisambo, rwose Njye ni igisambo. turakundana. Nimba ari igisambo rero, muzane hano nkwereke. Ntabwo ni igisambo, ntabwo ni igisambo. Noneho ndarutwitse umuntu, ndagira nte?